yari yaguhaye drugs se ibyo ageze gute kuri kumbwira ibintu numva ntazi ibyari byo mama hana n'isindi no wi kwivugisha ibya mama hanyinshi no ntungiye no kumvuga mu izina sorry wituma nkubahuka aidira yo kumva ndakwigize dukura ndekura Hello, friend and family. This is the Fleury and Janet in God We Trust. This is a common humuri imana ikibarinze harimo mwarabonye ibyo mama ariko akunkorera ubushize kunkorera plank nkiriya ngo umuntu akifata akagusezera ngo aragiye ntayo niyo mwafuye ntakose mwakoze uzi atanje kubwira ikose yakoze kwandikira leta nkiriya ambese muri umahanga wakora umwana yamutwaye era nkomye umuntu yamuhaye igitekerezo cyo kunkorera ya plank ntabwo uri umuntu mwiza cyane so nanjye mfite ibintu ngomba kuganira nawe nizere kumuba hafi nta mugenda ariko na make up twari dufite tugomba kujya ngo agende amaze kwitegura ndi tayari abasore ni ngomba kumubwira kumuha mama muha sha iko ko make up yawe imeze bite ngiye gusoza icyo nakubwira ukuntu nakoze utuntu turi simbo bya Isaha zibiri kuri makeup. Nyamba uri kwishushanya. Eh, ingo. Eh, ingo, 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 ingo. Please, please. Kandi goye kuramba ipe. Jos nasoje n'inkweto ni tayari. Okay. Amasaha yadufashe gahunda dufite. Ngo banzimbwire. Ingo. Do. Yilipsi kuba nimeze gute. I love you. I know I love you too, boo boo. I love you more. No, pretty. I love you so much. Kind of going to want yours. I know. Yeah. I love you too. Man, come here. Come Amen. Yeah. Ariko. Before you call. No. Wait, so in that moment,
C'est rigolo, tout le monde. Okay. Oui. Oui. Yego. None nahaye. Sawa sana. Eh, ndo gukora business. Ndo gukora business. No, no, no. No, gukutirwa cyo cyose. Ko nubona muvuga. Turagenda. Okay. So, rero kina gomba kugira. Mazimo se bitegereza cyangwa ko tuganira ikintu kimwe ariko nyine nkabona n'ubwo nyaka. Ntegerejejo. Kinjo to Gamira. Sure. Every take a vacuum to you to Taraz, the Han. I think I could remove your seriari. Oh, yeah, no, soon. I was going to see you, see. And the recommend Monday. Go home, sorry, go home. No, could you never take a vacuum to Kimuganda, Taraz, the Hano, or I'd call. To my new Kanja, when you could get 3 Haria, shall go call a home to a covazan. Navuga reka kino gihe cyiza tuzaba turi kumwe turi babiri turi ahantu twenyine nzabikubwira ntabwo biteye ubwoba ariko nta nubwo byoroshye bumva ntibwo gusa nyine I'm sorry ntigize ngo warwaye ntabwo narwaye ndi muzima nyako nyine I'm sorry mu gusaba imbabazi Was it easy? Mamma. Since the great you could be Miss Missing and Guan, a Jomotim of Orange. Could Jamma become man at Yaman Havi daughter? Meaning her would amahor and which she had on very cold. Now, when I should have come and be weaker. Mureba akumva birambabaza umutima wanjye. Pfubaye. Numbe wenda bisanzwe ariko kuri jewe muri kano kandi nta bikubwira byamukije amahoro kuburyo numva nta tutari kuvana nta bikubwiye. Umwintegereje bikubwira. Nagukoreye amakosa. Amakosa ya no kwera makosa ntateganya mu buzima bwanjye numva nta kumbwira basi bimbwira vuba bive mu nzira n'ubundi ntateguye kubimbwira ibyo bintu bimbwira ntabwo byose kubivuga kubyumva okay mbwira ni icyo wagurishije Nta kintu nagurishije kuko nta kintu nagurishije nyine ngo ureke kubimenya. Ni si nta yandi makosa, amakosa si ubwo yanjye. Ariko narenze gucyo nari nariyemeje. Nari naremeye ko nzakubonera neza. Kandi urabikora. Nariyemeje ko uzambere umugore umwe iteka ariko nagiguha n'ikigeragezo ibintu nari nateguye ntari nateganije kubyambaho ndyamana n'undi mukobwa time get to kill him. Mbunye nahu nahi kuyifuka. Are you sure? Icyumba cyacu ni gitoya cyane kubyo urabona iki ngiki cyari nka stade kubyo ari bagomba kubimbira. Nyine nagerageje
ngo umutima ukambwira ngo mbiceceke mbihore ntuzigere bimenye ariko undi mutima nama nawe ukambwira ko ugomba kugira ngo usubire imbabazi ku byabaye umutima nama ubikubwiye cyangwa ni umutima nama wanjye mbimbwiye ok ni uwo muntu ni nde ndabaza ko bitaba byiza umumenye kuko ni umwe mu nshuti zacu umuntu umwe umuntu nzi nako umuntu nzi ukanshi tinga ku muntu tuziranye rero urumva umumenye byashobora kuba bibi cyane yari yaguhaye drugs se ibyageze gute kuri kumbwira ibintu numva ntazi ibyo ari byo mamoha nanjye sinzi no kwivugisha za mamoha nyinshi no ntongeye no kumvuga mu izina byari byageze bite byarashitse gute byageze gute byaciziye muri iyo processes mwavuganye igihe kingana iki kugira ngo mugere naho muryamane ntabwo nibuka icyo twavuganye ko zingana ok ariko nyine mwaravuganye buri munsi nk'uko byabaye niba uzi ntabwo mukivugana ntabwo tukivugana kuko nese mbona ko nakoze amakosa yego sha wamenye ko ukoze amakosa ari uko umaze kuryamana nawe nagerageje uburyo bwose ni ukuri ndabirwanya byari kuruta rero ukanabigumana simbimenye ntabwo byari kunkundira n'agasuzuguro gakomeye ntabwo byari kunkundira byagombaga kugukundira uko byagukundiye ukagenda kujya kuryamana nawe wagombaga no kubigumana sinzigere mbimenya kandi numva mu mutima wanjye binjya uri gukurya ok ndekura bora winzurira kamere pinzi egera ryo winankora winkora pinzi egera niba nakabagiye kukomera njye iruhande bitse egera yo mbabara wintera icyo ugaza egera yo ubu mbabara yewe winzurira kamere bazwira uwo muntu nini ni ntabwo uri ngombwa kuko ushaka gukomeza nyine gusubirayo we nta mpamvu uri hano impamvu usiba iki kuki wateguye kubimbwira niho uteganya kumbwira uwo ari we wumvaga biri bugende bite egerayo nizina I'm sorry. Ntabwo bizongera. Bizongera cyangwa birurira. Please. Every time ndakubwira. Kunshi inyuma. Ntibyakabaye rwose. Niba koko waranaguye muri icyo cyaha simbimenye. Wagakwiriye kuba ubigumana muri wowe. Ukanabwira no, mbese ntisinamwita byibura akaguma akantinya ariko kubyubahuka ukanatinyuka no kubivuga ni ukuvuga uri proud yo kuba waranciye inyuma you are so proud ntabwo ndi proud mama utari proud yabyo rero ntabwo wakamenyesheje ko waranciye inyuma urumva ibyo bintu ari ibiri sweet ari ibintu byo kumva ntabwo ibiri sweet nibwo bintu byo kumva none uko numva umutima wanjye mfite kumva kubwira bigumane ariko uregera mu gusunike uyu ntabwo wabikora I know you ok nanjye nkwereka undi mushyashya kuko nanjye uko nari nkuzi ntabwo ari uko ni kuko kwa bintu accident yambayeho mama accident ati dani utazi inshuro mwavuganye accident imeze ite accident umuntu ajya gucita ingoma ariko uri n'inyamaswa twavuganye rimwe ndabyibutse uburyo ufuhamo sinzi ko iki kintu wagikora
Si accident. Niyo mpamvu ndugusa imbabazi kubera ntabwo ari umuntu nabigize umwuga. Iyo mana narabigize umwuga ibintu byanjye ntabwo byagombye kuba imbabazi. Ariko ubu ngubu accident ni cyangwa birakubabaje kimwe. Ubwo ngubu ubwo sinzi ibyaguteye cyangwa mu kimwe kuko ari umuntu tuziranye ufite ubwoba ko n'ubundi bizangeraho. Yego. Nicyo kibiguteye? Yes. Nicyo kibiguteye? Kandi mama maha ni umwe. Eh, we don't ngira kuvuga izina ry'umwana wanjye hano. Basi vuga ibyo byawe ibindi bireke. Be ni nayo. Nta be wa uri hano. Nigeraye. Please ikomeza kunyicaza hano. Basi mbabariye. Nigeraye. Wituma nkora ikintu kibi. Please. Ntigeze ntekereza gukora. I'm sorry. Wituma nkwibaruka. Ayo. Umva mu. Ndakwigize dukura. Ndekura. It's a prank. It's a prank. It's a prank. Iyi telefone ubona kuri codinga amajwi. Ingiro yanjye inyuma hari kamera iri gurikodinga amashusho. So bivuze yuko ndekura nyoko wanyu rero ubu ndekura winyera stress waru mama muha bishobora kuba atari prank ahubwo urabikoze ukababuze iyo ubihera ukaza ngo ni prank. Oya ntabwo nabikubwira nabikoze nzi kuko nabivuga kandi ntabwo nzabikora ntabwo nabikoze. So mushyire ko amaso yawe ko twese wababaye iki amaso yawe ko twese wababaye ndi mu rusenda dore gutukura. So bakunzi bacu ba Fleury ngende egerayo by'abakunzi banyu ngende mu gire egerayo ubushize nabonye plank yankoreye ngo aransezeragiye ariko jewe wari tugomba afite team Fleury ihuri meze gutya abantu mwabaye bampaye ibitekerezo murabambire sibyo mama moha nawe yihangane wewe wakoze plank unkuramo umutima ngo wagiye ukaze mu gihe wundi guherana duratumeze gutya abasirikare abasirikare b'amafuti gusa ahubwo egezwa y'amafuti egerayo. How do you feel? Urumvumewe gute? Wambariye wandetse urumvumewe gute? Tanga interview gatoyi ubwire abakunzi bawe ndeka none wacyarakaye ko byarangiye ari plan